ni ikiganiro n'itangazamakuru aho perezida wa Repubulika wa Kinshasa nyine yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru hanyuma abanyamakuru bamubaza bimwe mu bibazo nyine cyane yagarutse ku ngingo zitandukanye. Hari kuba yaravuze ko inama ya ibira biganiro bya Addis Abeba ntacyo byamaze, hari kuvuga ko atazaganira na M23 ahubwo naganira na perezida w'u Rwanda kandi mwirebera ati kuruta kuganira n'abantu batabaho. Bageze mu ijuru n'abantu batabaho niko avuga, bageze mu ijuru ngo M23 ntibaho ngo afazari ngaganira na perezida w'u Rwanda. Havamwe umunyamakuru umwe rero amaze ati none se nyakubahwa perezida wa Repubulika ati ijambo rimwe wavuze tukumva risubira dukomeje n'ahantu wavuze gutyo. Essayez de nous éviter que le président puisse se répéter. Il faut poser une question qui n'a pas encore été posée. Non, ça n'a pas été posé. Monsieur le Président, lors de la campagne, vous avez sorti un mot qui a fait jaser après. Beaucoup de Congolais, je pense, moi notamment, avons appris ce mot ce jour-là. Vous avez parlé à la moindre escarmouche. Vous attaquez le Rwanda. C'est mon marisha. Nyine arimo kuvuga ati nyakubahwa perezida wa Repubulika hari ijambo wavuze abantu bumva rwose barishimye ati nanjye ndimo ati wavuze ko gato gusa isasu rimwe rizaturika uzahita wataka u Rwanda naho yarageze. Vous attaquez. Et depuis, on a vu qu'il y a eu un défilé diplomatique vers vous. Atariko ibyo ngibyo byasimbuwe no kubona urunyuranyurane rw'abadiplomate aho kugira ngo nyine habe urunyuranyurane rw'ibombe niko nabivuga. La question c'est de savoir est-ce que vous avez renoncé à cette motivation de la moindre escarmouche ou vous avez été dissuadé de ne pas le faire. Yamaje atese waba warigeze uhindura igitekerezo kuri ibyo cyangwa se abo badiplomate ubwo runyuranyurane rwaba rwarahinduye uko wabonaga ibintu. Belle question. D'abord, je voudrais attirer votre attention sur le fait que les gens ont retenu escarmouche parce que c'était peut-être un mot sorcier. Ikibazo cyawe ari cyiza atariko abantu bakoresha ko baratize ku ijambo escarmouche kuko ari ijambo rikoreshwa n'abapfumu. Yarari ko yeweze yabanje kujya kureba pfumu mbere yuko rikoresha se igile yarari kuyihari muri Top Congo uziko nakurikira ikiganiro iyo ntuzi kancika. Mais il ne faut pas oublier le contexte dans lequel il y aurait réaction à cette escarmouche. Ati gusa ariko ntabwo wakwibagirwa ingaruka z'icyo we wita escarmouche nko kuvuga ati mbega ntabwo ndabona musa nkabirengagiza intambara iramutse ibaye icyakurikiraho. Donc il faut d'abord commencer par avoir les deux chambres. On fait la guerre selon la Constitution. Ati rero ubundi birakwiye ko abantu bategereza ko icyo cyemezo cyagomba kuva mu kubanza guterana kw'inteko ishinga amategeko imitwe yombi ati kubera ko gukora intambara biva bijyanye n'amategeko. Lorsqu'on a réuni les deux chambres et reçu le mandat de ces deux chambres. Icyizere nyine aracyagishyira kuri izo nteko ishinga amategeko yari kuzahura nazo. Et puis le contexte dans lequel nous sommes aujourd'hui. Atariko ku bintu bimeze uyu munsi. Je peux vous le dire, je suis un observateur privilégié de ce qui se passe. Atashobora kubabwira yuko rwose ndi umwe mu bakurikirana ibintu hafi ku bintu bimeze umunsi ku wundi. Ne me permet pas de mettre en pratique ce que j'avais dit. Ati gusa ati munyihanganire gusa kuba ntarashyize mu bikorwa ibyo nababwiye. Que je ne peux pas ou ne veux pas, mais parce que tout simplement il y a suffisamment d'initiatives qui font que observer la paix est une attitude beaucoup plus sage que de se mettre en posture de guerre. Atari kuko byagenda kose ibijyanye n'intambara ati ibintu bisaba gukoresha ubwenge bwinshi cyane kurusha ko umuntu yahora mu cyerekezo cy'intambara gusa. Ati bisaba ubwitonzi mureba amahoro kuruta kwita ku ntambara rwose. Ubwo ntiyaba ari abapfumu ubwo ntiyaba yivuguruje kuri ya gahunda yo gutera umusaza ari guhindukira. Reka dukomeze nyine twumve nawe jya wumva abakuru turabigarukaho umusaza ari guhindukira.
dukomeze ntacyo Il y a koko par exemple l'initiative du président Joao Lourenço. Je vous dis que le mardi prochain, je serai le premier à lui rendre visite avant qu'il ne reçoive le président rwandais. Il y a ati haracyariho amahirwe kuko abaperezida batandukanye babirimo harimo Joao Lourenço wa Angola ati ndetse ku wa kabiri w'icyumweru gitanze abandiyo mbere yuko yakira na perezida Kagame. l'initiative du président de la communauté économique d'Afrique de l'Est, pas économique. Le président Pas économique. Tshisekedi ntabwo yoroshye ariko ibintu byabavuga urumva wumva ari ibintu bya buraga ariko ntabwo aba yoroshye urumva ati gusa nyuma y'ibyo byose hari n'ibirimo gukorwa n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yari wisuye ubukungu kandi yarawanze ariko ntabwo ari ubukungu nako oya ngira ngo ubukungu buraya nyine ne yakaraka en exercice pour le moment de notre organisation régionale qui va venir à Kinshasa et après aller aussi à Kigali et Bujumbura, etc. aho yavuga ko uriya muperezida Salva Kiir waje Kigali utegerejwe ni Kinshasa ari nawe uyobora umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. none izi ngendo arimo zigamije byose no kugira ngo urabyumva n'ubundi muri intervention ye. okay Il y a Ariko Kiir ari mu l'initiative Rwanda. américaine. ejo yari mu Rwanda C'est sinzi pour ça que j'ai bagihari. insisté au début pour dire il ne faut pas vilipender forcément les États pensant que ils ont pris fait et cause. Il faut faire très attention. Ce n'est pas toujours visible les efforts comme ceux-là, mais ils sont d'une certaine efficacité. Et ici, ma priorité à moi, comme je l'ai dit, c'est la paix. Je la veux, la paix. arakomeza kuinsista yuko nyine igikenewe ari amahoro kurusha ko abantu bashobora kwinjira muri uwo mujyi w'intambara. none aho tumva ko umusaza ibintu by'intambara yabivuyemo ni he ntabyo yavuyemo aho ushobora gutekereza yuko n'ubundi imbere yatangaje iby'intambara ahubutse byo nakubwiye ko intambara idatangazwa ashobora kubona ko yakoze mistake yo guteguza intambara bamutegurira za Misiri bamutegurira ikintu cyose ibintu nk'ibyo ngibyo ameze nk'aho ubwo arimo gushaka guha amasoko abantu bacuruza imbunda so ukabona ko rero ahubwo ashobora kuvuga ati intambara ndayifite ku mutima ahubwo nakoze ikosa ryo kuyitangaza kandi intambara idatangazwa ariko ayigumanye ku mutima ahubwo ubu buryo arimo kujyamo bwo gucurika ibintu bukaba ari bwo buryo urimo intambara yeruye kuko intambara ubundi igomba kuba intambara itunguranye ntabwo intambara yatangajwe se mu muyoboro n'ibiganiro bya siporo iyi niyo BNB FM umwezi nyayo turi siporo. ni 95.3 BNB FM umwezi kwihangira imirimo uburinganire kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo kurwanya imirire mibi n'ihohoterwa mu bana b'u Rwanda kwihugura mu bumenyi butandukanye byose mu muyoboro n'ibiganiro bya siporo. Iyi niyo BNB FM umwezi nyayo turi siporo. à travers le monde qui intervient déjà ni aussi 95.3 et du calvaire qui traverse bien sûr la population. uwo ni umunyamakuru witwa Micombero mukunze kumubona kuri Twitter Tshisekedi yamubwiye ati ahubwo ati buryo ubaho ati uziko gukurikirana kuri Twitter ati nta mahirwe angana gutegura na Micombero ariko akorera igoma nyine kuko mbona akorera goma nyine n'ubundi ntihakorera cyane bura yateza ajyayo bamufasha iriya press conference ako wabonaga ko yari yamuryamyeho Micombero akorera ibitangazamakuru bikomeye Ese? za TV5 na za France 24 okay ariko icyo nabonye ntabwo twabijyamo nta kivuze Micombero yagiye yanditse ikibazo ari bubaze babaza kumucuga ku maso baravuga ati uyu mutipe ibintu aturukanye igoma mu byitondere urumva ko muyaya wabonaga ari no kumurwanira intambara yo kugira ngo abaze ikibazo cye gitambuke mbere buriya ntabwo ariko nabibona ahubwo yari nkakora bushoni bamuhaga kugira ngo ataza kumena umuceri nk'umuntu uri kuri tere uhora kuri tere kandi nawe Micombero ataza kumena umuceri ataza kubaza ibibazo bya kasamutwe Micombero babanje kumuha compliment iza nko kumwica mu mutwe aravuga ati ariko byanze bikunze ndabaza icyo nanditse tu kuko urva perezida kuvuga ngo ndakuzi nsoma Twitter zawe n'iki warangiza ukavuga kari akaba gahagije ushatse n'ikibazo tukirekura utumera nka wa munyamakuru wo kwa hehe uribuka cyagiye Joe Biden arahira hari umunyamakuru wamuhaye interview none ikibazo amaze kumusubiza mikoro arayijugunya urabyibuka
iyo mikoro ahita ayiterera hasi aravuga ati ati birahagije nshatse nanigendera akazi ndagasoje. Micombero rero nk'umunyamakuru porofesiyoneri abantu bakunze kumugarukaho cyane yavuze ati ntabwo nishinga amagambo yanjye aryoshye asize umunyu nk'umuntu uba kuri tere nk'umuntu uba kuri regiyo irimo intambara ubona impunzi buri munsi abirukanka n'uturaga ku mutwe n'iki Micombero yagiye hariya muri Kinshasa press conference ajyanye ijwi ry'umuturage aravuga ati nyakubahwa perezida wa repubulika koko ntabwo muzaganira na M23 kubera iki yabajije ikibazo umuntu uwo ari we wese avuga ati Micombero n'umunyamakuru koko w'umwuga katamubajije ko impunzi adashaka gucyura impunzi ariko iyo uvuze ngo ntuzaganira na M23 muri kaye dosheje M23 arimo gucyura impunzi nicyo yabazaga kuko M23 niyo ishaka gucyura impunzi nikirwanira mu kirwanira ariko yari mubwira ati icyo barwanira agenda bakubita mbarenze umusozi impunzi nzizanire nicyo oya ndavuga je ntabwo waramutse ariko ntaramuka waramutse neza ntaramutse uranakeye rwose naramutse buriya Micombero nubwo abazi ibibazo byiza nawe araho abantesha umutwe nibyo nkubwira nyine waramubonye ejo bundi icyo yankoraga genda ku bibazo bya Micombero ese uko nzi mariko kubona muvugana turavugana gusa se ko anyotsa yaramwotsa ajya namusukura screenshot akazishyira ku ntuza ariko nta kintu bitwaye kuri Twitter ye umunyamakuru mugenzi wawe Micombero rero ariko se Micombero ko numva iryo zina riri Rwandaphone nirirunda cyangwa nk'irurundi mwo Umunyarwanda yitwa Micombero ugezeho nyanda bo nyine ni gutyo riri muri zone ubwo ugiye kurizana za ntambara abakongomani bajya bavuga tundi kukibera abantu babita abarwandophone kubera iki bataba ababurundophone cyane iyo bari kuvuga abanyamurenge bose ni kimwe nta kibazo uyu ntago twajya mu ntambara za nkavuga ko rero none se mu Burundi simbizi n'umukongomani Micombero oya na perezida nimugora yamaje ati najyaga kumbubaho ngiye narinzi ngo ni izina ry'irihimbano riba kuri Twitter kumbubaho rero n'abanyamakuru bakeya ushobora guha compliment ngana kuri uri president yarangiza akakubaza ikibazo kiri pertinent uzi ikintu yarakoze perezida yabanje aramuniga amugira igitangaza mbere y'uko abaza birasanzwe kandi kurinde duha urugero kuri Museveni kuri Abiy Ahmed kuri Jakaya Kikwete kurinde ubanza kugutaka ibigwi ati ndaragukurikirana kuri Twitter igitangaza ariko umuntu akaza kubaza ikibazo yaje yanditse ntahinduke ntahinduke buriya Micombero si inshuti yanjye kuko aramparasinga ariko agira ngo warabyibagiwe namukunze nicyo nanjye naje ntekereza urumva ntagiye ngo ndamuharuswa nakunze ko yabajije ikibazo cy'ikinyamwuga ntitaye ku bindi bibazo bye uriya genda natekereje buriya ikintu utekereje kumbabare kukizana ntabwo cyane na ngombwa ndavuga nti tujya twibaza ati abanyamakuru baba ku side ya leta batangaza ibintu M23 ibohoje kariya karere kose byagenda gute ariko kiriya kibazo cyatunga Micombero imyaka 100 nta mpamvu yo ariko keretse n'abari abasazi umunyamakuru avuga ikirimo kuba niba inyeshyamba bazi kubisa ejo bundi umuntu yarambaje ngo Skov ngo ni wowe koko ngo ukavuga ngo M23 barimo barayirasa none se yo muri video wabonaga batayirasa yabonaga sarimo bayisiga amavuta nani mavuga nti cyambere 17 ntemu wo barayirashe tu bari mu bibara baterega uvuga kuri abantu bacika imbaraga nge nabwo nagiye gushaka uruhande ruri bugira imbaraga nge ndimo ndavuga urasa wese ukora propaganda niba barimo kuyirasa bayirashe nayo basubiza bayisiga ubundi mvuze ko mu ijoro ryo kuwa kabiri Kanyamahoro yaraje irongere M23 yavuyemo barongera baterekamo imbunda barayicanira ariko icyabaye cyatunguranye ni ukuntu uwo muriro utatumye bimuka ngo bajye ku kandi gasozi ariko bari Sabasaba yari yagarutsemo Sabasaba kandi yagarutse Kanyamahoro Sabasaba kandi irarasa amabere y'inkuma kaka BFM umwezi muri aka kanya ku kiganiro ubutegetsi bwa Kinshasa bwagiranye n'itangazamakuru bagaruka ku ngingo zitandukanye twari turi kuvuga ku kibazo umunyamakuru ukorera igoma ariko akorera ibitangazamakuru mpuzamahanga bamwita Daniel Micombero arakora cyane kuri Twitter abari gutangaza amakuru ari kubera mu mashyamba ya Kongo nyina hinyeshyamba za M23 zihanganye n'ingabo za Kinshasa na ryahuriro ryazo hanyuma ati nyakubahwa Kisekedi ukunda umwuga we si Micombero oya nkunda umugabo nta cyamaye hariya yabaye umunyamakuru la position de la RDC elle reste celle-là pas de négociation avec le M23 qui le gouvernement a qualifié de terroriste Marcha Semoro ati munyakubahwa perezida wa Repubulika icyemezo kiracyari cya kindi cyo kutaganira na M23 mwise guverinoma yashyize ku rwego rw'baterabwoba la population congolaise veut savoir pourquoi cette position, pourquoi
le gouvernement congolais ne veut pas négocier. Est-ce qu'il y a quelque chose qui se cache derrière cela? Pourquoi la position aujourd'hui de dire on ne négocie pas? Pourquoi? Micombero yamaje ati ese twamenya abaturage bakeneye amahoro atari ko se noneho niki gituma hari impamvu ki yatuma guverinoma ikomeza gutsimbarara ku kutaganira na M23 ati mu by'ukuri kubera iki ni iyihe mpamvu ituma mutsimbarara mu budatsimbuka mu kuvuga ko mutazaganira na M23 ati niki kibyihishe nyuma? Très bien. Merci beaucoup. D'abord, par rapport à la négociation, parce que je vois beaucoup d'énervement parfois dans l'opinion, il ne faut pas oublier que même en situation de conflit extrême, le contact demeure toujours. J'en veux pour preuve les exemples de l'Ukraine et de la Russie, aujourd'hui à Gaza. ati Ibyo bintu ko bimaze kuba byinshi kuko kabyara nabyo nabyibuka. oya Kare. ambref Oya kusubiza inyuma ntabwo ibyo nagira. Biragusaba kubisubiza inyuma nyine. Quelque chose qui se cache derrière cela. Pourquoi la position aujourd'hui de dire on ne négocie pas? Pourquoi? Très bien. Merci beaucoup. D'abord, par rapport à la négociation, parce que je vois beaucoup d'énervement parfois dans l'opinion. Nyine yabanza gushimira uwo munyamakuru aramubwira ati njya mbona abantu basa nkaho enervement se niki bashishikajwe no kubaza ibijyanye n'iyo mishyikirano n'inyeshyamba komeza. Il faut pas oublier que même en situation de conflit extrême, le contact demeure toujours. Ati rero ntawe ukwiye kwirengagiza ko mu bihe bikomeye ibyo ari byo byose n'ubundi abantu bakomeza kurebana mu maso ati no mu bihe bikomeye ati urugero ati hagati y'Uburusiya na Ukraine ubona ko bagira gutya bakaganira. Les exemples de l'Ukraine et de la Russie, aujourd'hui à Gaza entre Israël et le Hamas. Ati nko muri Gaza na Israel nabo ubona ko hari byo bagira gutya bakajya kumeza bakaganira. Vous voyez que même si ce n'est pas direct, c'est par des forces ou des États ou des personnalités interposées que cela se passe. Donc ce n'est pas du tout inhérent à la seule crise congolaise de l'Est que cela arrive. Donc ça. Akamubwira ati urabona ko bishobora gukorwa binyuze mu nshuti abayobozi n'iki byose ati gusa ati ntago ari by'ingenzi kubona yuko Kongo yakwita ku kibazo kimwe gusa kiri muri Est. Urabyumva mu byagiye gusubiza kuvuga. Deuxième chose, dans un conflit dans lequel les pays témoins, observateurs ne prennent pas part, ils ne peuvent qu'avoir cette position de dire entendez-vous. Parce que évidemment c'est l'idéal. Ati rero mu gihe igihugu gifite ikibazo nka kiriya kidafitemo uruhare mu kugiteza ati nta gihari twakora turetse gutegereza ati nta yandi mahitamo dufite. C'est la meilleure des choses. Alors, pourquoi est-ce que la République démocratique du Congo, jusqu'ici, rejette ces négociations? Yabaye nk'umubwira ati none rero tugaruke ku ngingo n'ikibazo cyawe ati ni kubera iki wibwira ko ari impamvu ki ituma igihugu cyacu kivuga ko tuzakomeza kuba muri ibyo byimbo byo kutaganira? atanga clip gusa cyane ntabwo yoroshye. Parce que je vous fais un bref rappel. niki kandi we mute urumva hari ukuntu urufaransa runcanganyikisha kakuvangavanga atanga clip niko nari mvuze mbere yuko atanga clip yaragize ati nta mpamvu yatuma hatabaho iki. Oya yarabanje gusasira ikibazo avuga ko mu gihe cy'ibibazo n'ubundi bidakwiyeho ko abantu badashobora kuba bavugana atanga ingero zo muri Gaza na Ukraine. Nibyo nashakaga ko numvise neza. Nawe imisemurire ya au mois d'avril, je pense, si mes souvenirs sont bons, 2022. Fin avril. Mukurikira ariko si mutazisubizana dukomeze mwivugira muri president. À l'occasion de l'entrée officielle de la République démocratique du Congo dans la communauté d'Afrique de l'Est, après la cérémonie, nous avons eu une discussion entre 4 chefs d'État, celui qui nous recevait à l'époque, qui était aux affaires, le président Uhuru Kenyatta, et puis les 2 présidents rwandais et ougandais, ainsi que moi-même. Donc nous avons eu cette réunion.
yibutsaga abantu nyine uko byaje kugenda n'uko byagenze igihe umuryango Kongo yinjira mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Arimo kwerekeza ku nama nengo yajyanye n'abaperezida harimo n'uwamwakiriye wari uyoboye umuryango. Où les grandes lignes ont été décidées, c'est-à-dire, je rappelle rapidement que on devait mettre fin à l'activisme des groupes armés, tous, quels qu'ils soient. Ati rero mu byo twumvikanye twagombaga gushyira akadomo ku mitwe irwanya ubutegetsi muri ako karere nyine. Et on les avait catégorisés. Il y avait des groupes armés locaux. Ati twari twabashyize mu byiciro hari udutsiko turwanya ubutegetsi tw'imbere mu gihugu, imitwe yitwaje intwaro yego, de Congolais compatriotes, et puis il y avait des groupes armés étrangers. none se kabita aba compatriotes ni abavandimwe be nyine saba n'igihugu se. Ati gusa hakaba n'imitwe y'imvamahanga ngira ngo yavuzemo FDL na Red Tabara. Et tous étaient actifs en République démocratique du Congo et non seulement déstabilisaient la région de l'Est du Congo, mais également les pays voisins. Et dans les groupes armés étrangers, on avait visé les FDLR pour le Rwanda et les Red Tabara pour le Burundi. Naho navuga ko iyo mitwe yinaza kwivuga mu izina ariyo yamaze kuvuga. Pour cela, on a dit on mettait un contingent en place composé de forces de plusieurs pays, sauf le Rwanda, ça c'était sur l'insistance de la République démocratique du Congo. urumva kare kandi urumva gemba numva n'ibintu bitari ngombwa rega nanjye ikibazo mfite n'icya Micombero iyo mu Burundi ndede itabara iyo mu Rwanda na FDLR. Ati twanashyize hamwe umutwe wo kurwanya iyo mitwe, atariko ibihugu bishyiramo abasirikare turetse u Rwanda twashyize imbaraga mu kurubuza ko mu kurwangira ko ruza. Turaza gusesengurira ijambo nyuma. Pour dans un premier temps tenter la dissuasion, donc en tendant la main, on avait demandé à tous les pays concernés de tendre la main à leurs activistes armés. Et la République démocratique du Congo avait été désignée comme devant montrer l'exemple. Ce que nous avions fait, je me rappelle, après je suis resté quelques jours à Nairobi pour attendre justement ces groupes armés, dont le M23, souvenez-vous, à l'époque. Ati gukemura ikibazo rero twagerageje kurambura ibiganza urumva avuga nyine ko bagiye ni Nairobi gutegereza iyo mitwe kugira ngo bagire icyo babasha kuyikora, hati kubera ko twumvaga ko ku ntera ya mbere ari twe dufite izo nshingano nka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati na M23 yatuweyo technique, je devais rentrer, ça ne se faisait pas assez rapidement, c'est la MONUSCO qui devait nous aider aussi entre autres à les faire venir. Donc ça fait que j'ai dû rentrer à Kinshasa, mais je me suis adressé à ces groupes quand même par visioconférence parce que c'était et alors, au moment où nous étions dans cette discussion, il y a eu beaucoup de compatriotes qui étaient arrivés, représentant leurs groupes armés. C'est là que le M23 choisira de rouvrir les hostilités sur... Ati rero mu gihe abandi bari Nairobi ya M23 yanze kuza, ati yahisemo guca inyuma ahubwo itangiza imirwano mu gihe abandi bari bicaye Nairobi. Le champ de bataille. Alors nous avons compris qu'en fait, c'était un empêcheur de tourner en rond. Et c'est à ce moment-là que nous l'avons désigné comme groupe terroriste. Ati aho ngaho rero niho twanahereye tubona ko uriya mutwe w'inyeshyamba utari mu murongo turimo. Ati nabwo rero guverinoma afataga icyemezo cyo kubita umutwe w'iterabwoba. Tout contact avec ce groupe-là. Donc ça c'était pour le rappel historique. Et donc depuis lors, ati naho twahereye tuvuga ko umutwe w'inyeshyamba M23 ari umutwe w'iterabwoba, ati bwari uburyo gusanaganira. Ati bwari uburyo bugufi ko depuis lors, le Rwanda qui niait à ce moment-là l'évidence, parce qu'à plusieurs reprises j'avais demandé au président Kagame de reconnaître si c'était vraiment lui qui était à la base de cette agression, il l'a nié jusqu'au aho rero nyine niho yahereye avuga ati nagerageje no kubaza perezida w'u Rwanda impamvu y'ibyo ngibyo, ati gusa ko mbibaje buri munsi akabihakana. On a commencé à faire des prisonniers rwandais, à trouver des preuves de l'implication du Rwanda et à avoir la preuve la plus officielle par les experts des Nations Unies qui établissaient aussi la présence de l'armée rwandaise sur notre sol. Et là, ils ont changé de narratif, ils ont commencé à nous accuser de soutenir les... Ati duhereye aho ngaho rero ati nabwo twatangiye gufata imbohe z'abasirikare b'u Rwanda, ati ndetse n'ibimenyetso bibiherekeje, ati gusa ati bishyigikiwe ati abatwera abagabo n'umuryango mpuzamahanga, atari ko nyine u Rwanda rukomeza kubihakana.
les FDLR. Alors que je fais encore là un petit rappel rapide, en 2019, à 2 reprises, c'était d'ailleurs à l'initiative du défunt général, paix à son âme, Delphin Kayimbi, j'ai nta kintu kirimo komeza aho ngaho validé le retour sous l'égide des Nations Unies de 2 colonnes. À 2 reprises, c'était des colonnes importantes d'éléments FDLR avec leurs dépendants, donc femmes et enfants, qui sont retournés au Rwanda. Donc s'il y avait vraiment des gens qu'on ne pouvait pas soupçonner de soutenir les FDLR, c'est bien nous, parce qu'on a fait cet exercice-là. Et donc, je referme la parenthèse, mais malgré ça, le Rwanda a continué à réveiller ce M23. ukiri aho ngaho nyine mu buryo buvunaguye arimo asobanura yuko ngo abashinzwe ubutasi bwiwe bakomeje kumwereka yuko kuba u Rwanda ruvuga ko rufite FDL muri Congo ngo atari byo, ngo ahubwo ko ari abantu baba baratashye bavuye muri FDL ngo rukongera ngo rukabahindukiza rukabasubiza muri Congo, ko iyo FDL nyine ari y'u Rwanda ahubwo iriyo. mu by'ukuri se iki kiganiro gikomeje ni ikiganiro gifite hafi amasaha abiri, ntabwo dushobora kucyumva cyose, ariko abadukurikiye twagerageza kubavunagurira muri zimwe mu ngingo zagarutsweho, cyane cyane hagarutswe ku nk'iyo ngiyo twari tugezeho kuba Tshisekedi yikomaze mu gatuza akemeza ko FDL iri muri Congo ari iyo ubutegetsi bw'u Rwanda bwagiye guterayo. Urumva ikibazo cyanyongeye gihindukiza isura nanone. FDL sibyo dusorejeho se warimo aravuga ubundi tubivuze ati FDL n'abantu batashye barangije u Rwanda rubasubizayo batashye. ati FDL mubona ntavuze ko yigwe n'abashinzwe ubutazi bwa Delphin Kayimbi bapfuye, nta muvuze ubyumva arya Delphin Kayimbi yishwe z'ubutasi ntiyishwe, twe kubyinjiramo yarapfuye gusa. Urupfu rwe n'amayobera. Oya yishwe uyu mugabo agifata ubutegetsi. Urupfu rwe n'amayobera. Abona asa nkaho atamwumva kubera ko yari kuri side ya Kabila. Ariko reka dusubire ku bintu by'ibanze. Urumva hari ikibazo kigeze na ya FDL u Rwanda ruvuga nayo yayigize y'u Rwanda rwagiye guimplanta. Noneho rero u Rwanda bari kumwe muri iyo bavuga ya alliance barwana nubwo n'u Rwanda bari kumwe. U Rwanda ruri kurwana n'u Rwanda. Niba ari nge wumva nabi, ariko uyu munsi banavuze ko imvura igwa umunsi wose, nimwumva mvuga nayo mumenye ko nananiwe kwakira ubukonje. Ntacyo bagucanira ibyuma bishyushye. Ariko ikintu gihari nuko Wazalendo b'abaturage batari bizeye igisirikare kandi bakunda igihugu. Wazalendo yego hano mu kiganiro nimugoroba Perezida Tshisekedi yasaga nk'avuga ngo n'abantu bari baje gufasha kugarura umutekano, nuko iyo wise FDL nibo bagarutse baba Wazalendo b'u Rwanda bivanga na Wazalendo nzima ya leta. Rero yaragiye kugera uretse nkomeza na Wazalendo yitwerera u Rwanda, ubwo nuko hoya komeza Wazalendo wombujije kuvuga ikuntu babirindira uwo Wazalendo, ariko kuvuga ngo hari Wazalendo y'abakongomani Perezida Tshisekedi yiyemerera ko hari nk'abantu bakunda igihugu, abakombatriote bakunze igihugu, intore mbese intore za Kongo. Noneho barangije u Rwanda rwabazonze rufata bamwe mu bantu babo rurema Wazalendo babo rubohereza muri Wazalendo nzima, rwafashe mbese abanga igihugu cya Kongo abanyarwanda bivanga na Wazalendo ya hariya, batangira kuba aribo bakora ibikorwa by'ubwicanyi kugira ngo kwica abatutsi ngo byitirirwe Wazalendo y'abakunda igihugu. Nimushaka muri zare turisemo urukora imeze naryo. Uranyumvise iyo ntuza? Ndega Jonathan agiye buriya iyo navuye ku kazi nicaye muri sari wanjye ninjoro abantu bose baryamye. Igifaransa nyumva nk'ikinyarwanda. Baryama ko numva ibintu yaba yabizambiye. Nujye kuvuga Igifaransa uzimya amatara. Nzimya amatara ibintu byose abana bagasinzira, ubundi bakavuga Igifaransa, televiziyo ari imurika muri saro. Mba ndi mubi cyane. Icyo naraye nyumvise. Niba ari ikiganiro numvise kirimo by'ibinyoma binyometse. Ino press conference. Ikibazo ntabwo ari ibinyoma, ahubwo hari ibintu bisobanura. Hari ibyavugwa gukabona ko umuntu adafite igisobanuro cyo gusobanura impamvu Wazalendo yica abaturage. Waricaye kuri televiziyo mpuzamahanga abaturage baguteza amatwi no kuri televiziyo z'ibihugu ukavuga ngo Wazalendo n'abantu bakunda igihugu, twarababonye batwika abantu. Ariko hari aho yageze Muyaya yarakimubaza aravuga ati nyakubahwa Perezida atanakuraho niyo confusion, ati kuko abantu bavuga ko Wazalendo ayica abantu igira gute ati ibyo nabyo mwabivuga. Naho nyine yarimo anyomeka abantu
ni ukuvuga ngo muyaya we nk'umuvugizi atiyica abantu n'iy'u Rwanda yari yandikiye yinjiyemo bose ibintu byo kuvugaho. Perezida rero yari ashoje atageze kuri icyo gika cyo gukuraho umuziro kuri Wazalendo arakimwibutsa kabuki se umuvugizi wa guverinoma ari ubaza perezida. ahubwo se mwabonye n'ikindi muri press conference ya Kongo nibo bamubaza muri press conference ya perezida babonye se ntayo wibuka yabashijwe n'uwitwa Tina Salama umuvugizi we noneho director atari n'uwa guverinoma. Oya biriya byo uzi ko arakongoreze nyine arakongoreze press conference MC nka Muyaya yemereye kunganira perezida mu gisubizo n'umuvugizi ariko ntabwo ari uwo kumubaza arabyemerewe yamwunganiraga da si umuvugizi se perezida yasubizaga haba nk'akantu Muyaya yumva ashobora gushyiramo agahita amukompleta akamubwira ati nyakubahwa perezida biremewe nibyo wanengaga asize arakongoreze oya njyewe nibyo nemera hari perezida utavugiramo oya njyewe nibyo nemera kubera ko wari umuvugizi cya kabiri arimo asubiza perezida uretse gato icya kabiri ni umuhanga muri communication kandi bombi babashyize kuri pano oya perezida ariko kuri perezida ibyo ntibikora ariko samuganira kuri pano yamuhaga amakuru ntabwo yamuvuguruzaga kuri pano bose ntabwo yamuvuguruzaga arakongoreze oya muve kuri arakongoreze yamuhaga amakuru wenda perezida hehe hani se wabibonye perezida muri press conference afite amakuru nuko ari we bifite utegetswe kuzana ikibazo perezida afiteho amakuru muri press conference ibyo na aferi communication ye iba yarakemuye mbere itabikoze protocol iba yapfuye yanabibaza uriya yari minisitiri nkuko na perezida hari umuntu abaza ikibazo no mu Rwanda akavuga ati minisitiri w'ubuhinzi ariko nyine ibyo nanjye nabyemera hari rero uriya yari minisitiri ntabwo yari MC ni minisitiri w'itumanaho regane na depite sinzi impamvu cyo mu kibagira minisitiri depite akaba n'umuvugizi afatana bya 2021 by'abadepite gusa se Muyaya no mu kirepe oya urabona hariya niko bigenda ntago hembera umwanya umwe akantu kose se ngo bihembere harimo umwemberwa wa minisitiri akayihemberwa n'umuvugizi wa guverinoma abihemberwa n'umudepite akabihemberwa Muyaya no mu kirepe arewe iyo ni systeme congolaise muzikazana ibibazo sha cyane igihugu cyahawe ntuzi umugisha hari ikindi kintu rero cyajemo nyuma ya Wazalendo nacyo numvishe cy'amasezerano mu Rwanda nta cyitwa ibuye gikomoka kandi wowe gaco uzi icyo nabonye muri expo muri Washington ariko koko habuze umuntu mpimana RMB ivuga ko mu nda y'u Rwanda ngo harimo amabuye ya miliyari 150 wivuga mu nda bari bafite ya mabuye y'agaciro nyine bazana y'ubwoko bwose harimo twa tundi tw'imikara za zindi z'ubururu yewe ko y'amanyarwanda se bajyanye muri expo oya muri Tshisekedi ari Washington ari kuva kare amakongomani bibye ariko nubundi barabivuze ko nundi ari amabuye nta yaba mu Rwanda noneho bageze no ku cyayi n'ikawa wabyumvise ati rwose ndimukabeshya inteko ati nta kintu muyigirira ino ko press conference yarisekeje ariko yari iryoshye rwose ikintu murangurira iki uyu munsi muribuka hano mbabwira ngo perezida Tshisekedi namara gutora icyitwa gutera u Rwanda azakibagirwa nk'ukuntu uyu munsi nta konsa koko se yarakibagiwe uzi ukuntu yasubije mu combero ahubwo arimo aragabanya ururimi langage Jona icyo gifaransa nacyumvishe najimije amatara hari ibyo avuga Tshisekedi urumva nibyo twatangiriye umunyamakuru amubaza atari ko handi watubwiraga aramwendesi karimushe bimeze bite hazarara aseka ati turabona nyine atariko namwe ntibuka ariko urumva icyo agabanya n'amagambo ari kumwitegura mwibuke ko muri iki cyumweru turi gusoza byavuzwe ko hari izindi ndege yaguze y'amasuko 47 indege zo zitera igihugu Jonathan umwiteguro n'uwiki ukeneye urebye ibibazo byo indege z'intambara ari mu gihugu kirimo intambara ntabwo ari inkuru nta n'ibyo yigeze biriya oya niyo yaba yaziguze ntabwo byabaye nta n'ibyo yigeze byo gutera u Rwanda yishakiraga amatara ubwe yivugiye ko yaraye yivugiye ko naraye mwumvisha amatara bayajimije iwanjye iyo ibintu byose uri gukura igifaransa ntumva cyose umunyamakuru amubaza ati ibintu watubwiraga byo gupiga muturanye ukamupiga bya kweri aravuga ati biriya nubwo uyu munsi ntarabikora si uko ntafite ubushobozi ariko ukurikije situation igihugu kirimo harasabwa byinshi ejo muri wacyumvise siko yavuze
ndi mubi cyane ejo muri UN Security Council hahandi bajya bacyocorana hari abajya kuri harimo ba ambassadeur rwa mucyo wa Kongo we simwibuka no witwa Robert Wood ngira ngo niwe umwe mu bayobozi bagakuriye Robert Wood yaravuga ati ibihugu byombi nibigerageze bitagwa mu manga y'intambara biri kunyegeramo bireka se bikayibwa uko barimo kugwa mu y'abahutu barimo kugwa muri Yemen yaretse bakarwana ariko mubuza abantu kurwana kubera kurwana kari umwuga ubaho kwisi niba Tshisekedi afite imbaraga ntarwane areke kuri manganya ni nabyo abaturage bamubaza bati uzatera ryari nteko ngo ntegereje ngize gute ibintu ngibyo ngo turacyari mu biganiro ngo nzahura na Perezida Kagame i Rwanda yavuze ko bazahurira mu ijuru i Rwanda ni muri paradizo yo mu ijuru Rwanda ni mu ijuru rya mbere rya kabiri rya gasogi ngo ni washaka kwirebera mu maso ibi byose ni ukudadaza umva buretse gato ikindi kuri icyo ngicyo cyo gutera u Rwanda cyo cyavuyeho icyo twari twanakivuze hano na mbere yuko navuze ngo amatora narangira ijambo ryitwa gutera muzaribona gake cyane ntabwo rizagaruka buriya yamaze no kurishyiraho umurongo ntawe uzongera kukibazo yegageza aho ngaho ngo bareke kumubaza ibibazo bijyanye n'umutekano ngo mumaze n'ibindi byari bimaze kumubona byinshi ngo kuki mubaza iby'umutekano gusa ariko ikibazo gikomeye kiri muri kiriya gihugu ni umutekano nk'ubu habaye press conference Perezida Kagame akavuga ati muze mubaza atari ukuvuga ngo yakiriye Perezida wa Sudani turavuga imibanire yabo gusa abanyamakuru batabaza ku ibaruwa ya Amerika ntubaze y'Ubufaransa ntubaze akanama ka Loni ntubaze East Africa ntubaze Sadeke ntubaze zimwe za biruta ntubaze kuba ari we utera inkunga M23 ntubaze indege y'intambara yarasheyo ntubaze urumva mukuru arinda we navuze ku bintu bijyanye no kubaza ngo indege yarashe niyo cyangwa siyo nigeze mubaza cyara mbwa ati ntukajye umbaza ibintu bya gisirikare wowe se urabizi uri umusirikare ubu ari ku muntu uzambona rwivanga mubwire ko mwifuriza weekend nziza kugira ngo turumva ya weekend subivanga n'intambara ntabivanga si kuwa gatanu rega hari uburyo ubazamo umuntu ndagira ngo nihajya nujyana ubutumwa nabi ijijwi bazabyumvishwa mu soko bazamenye ko baguhinduriye ubutumwa nifurizaga umuntu weekend umufuriza cyane siko nawe sigaye baza kandi ubaza nka Tshisekedi ukabanza gucenga umuntu uramwifuza weekend nziza kandi umushaka amakana following fande ndanamwemera cyane buriya utamwemeye se wamugira ute we fande we hari ukuntu we ahatandukaniye nawe nuko mbivuze Marisha uruzinduko rwa perezida wa Polonye uruzinduko rwa General Saidi umugabo w'ingabo za Algeria izi nzinduko zombi zihuriye kuki icyo mbona zihuriyemo nuko washakira biturika none se perezida wa Polonye wabonye ko uko byagenda kose ntabwo habuzemo yuko mu mubano w'u Rwanda na Polonye hajyamo hinjira muri bya gisirikare uriya wo muri Algeria wese nigwa mutindaho no mu general nyine ntabwo wambwira ngo yaje mu kureba ubuhinzi n'ubworozi nuko tracteurs zihinga zishobora kubona amasoko mu Rwanda ari umujenerali akaba n'umugabo w'ingabo za Algeria amakuru yavuze ko perezida wa Polonye Sebastian Duda yaba yaratanze ubufasha intwaro cyangwa ya masoko nta wamenye ko byatanzwe ariko ibyitwa ngo n'ubwirinzi bw'ikirere bitwaye ikize ibyo se si bisanzwe nitubihuza n'itangazo ryaso nibaruwa yanditswe muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga bari kwandikira ibihugu by'amahanga harimo na Loni babwira ko bagiye gukaza ubwirinzi bw'ikirere ese shaho ugire ngo buriya nukuvuga ngo bagiye cyangwa barabukajije mwajya murareka icyo mbona cyo nuko jewe ntagiye no muri byo kuvuga ngo biturika gusa je icyo ishusho rusange mbona muri no misi urabona abaperezida bageze hafi ku 9 basuye u Rwanda bagize gute cyangwa 10 mu mezi atagira no kuri 2 ugiye kureba uko perezida Tshisekedi na Kongo bari batangiye baze bya bindi yise ko ari ingendo za diplomasi akajya Washington akajya Londres akajya Paris akajya hose Bruxelles atobera u Rwanda nuba akabagisaba yuko u Rwanda rwafatirwa ibihano n'iki byose tunongereho amasezerano y'ubucuruzi u Rwanda rutse kugirana n'umuryango w'Uburayi ubona ko rwose andi magambo aheniye offensive ibitero bya guverinoma ya Kinshasa kuri diplomasi y'u Rwanda ubona ko umuntu avuze yuko bitagize icyo bigeraho ntabwo yababeshye byareshuwe none kanamugire atari ko perezida wa Kongo arasetsawa ati nta biganiro na M23 atari ko Kigali tuzaganira kandi koko harimo ikibazo mute niba uyu perezida wamukurikiye hari aho yavuze ati buri yagewe aho kugira naganira M23 kuko itabaho ajya bita ngo ni gasoko y'u Rwanda sesode aryo yita paroke ibazita mu kimasha ni igikono yego ngo ne coquille vide ati bara naba nta kintu kibereyemo ataho kuganira na M23 nzaganira n'u Rwanda
buriya ntuza yazamumbarira ikibazo ko nzi ko yumva bira making sense mu buryo buri politike we n'u Rwanda bafitanye ikibazo, ariko ikibazo cy'u Rwanda gikemutse hagati y'u Rwanda na Tshisekedi ntabwo byakemura burundu ikibazo cya M23 wirwanira, ariko kubera ko u Rwanda nkuko na Museveni abivuga n'abandi baperezida banze gusohoka ngo babivugire mu ruhame ariko bafite uko babivuga, bahishingiro impamvu y'intambara ya M23 hati bararwana ngo bene wabo bataye babaye inshuti rero bamubwira bati rero iyi ntambara ntuzayitsinda iyo aba bantu niyo babarasa bakagenda 2030 bazagaruka, yego 2040 bagaruke uzasiga uraza ubutegetsi nubwo uzaba utakiyoboye ariko uzasiga uraza igihugu cyawe intambara, yego ikiza rero wakumvikana n'aba bantu kugira ngo batahe.